السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله نحمده تعالى نصلي ونسلم على حبيبنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعين بإحسان إلى يوم الدين إشيماني كوزو بيوزيني بيا الله سبحانه وتعالى ترسابيرا إموهي أماهورو إمبابازي ومكون زواج محمد صلى الله عليه وسلم n'umuryango we n'abasahaba n'abakurikiye inzira yatuzaniye n'abazayikurikiragaza ku munsi w'imperuka natwe Allah subhanahu wa ta'ala dushyire muri bo bavandimwe nshuti uyu munsi turakomerezaho twagarukiye ubushize ubwo twaganiraga ku itoteza ryakorewe abayoboke ba mbere ba rasulu sallallahu alayhi wa sallam abayoboke ba mbere binjiye mu buyisilamu n'ingorane bahuye nazo imaka ejo twatanze urugero rwa Bilal ibn Rabah uriya musahaba radiyallahu anhu ukomoka muri Ethiopia n'ukuntu yatotejwe bitavugwa uyu munsi dukomeze dutange ingero zindi nkeya twavuga urugero rwa Sa'd ibn Abi Waqqas amaze kuba umuyisilamu nyina yarababaye amubwira yuko yiteguye gupfa ntazamuvugisha ntazarya ntazanywa kugeza igihe Sa'di azavira kuri iryo dini Sa'di aramwihorera ariko aramubwira ati ariko idini ryo rya Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ubuyisilamu sinshobora kubuvamo uko byagenda kose kuko ni ukuri nabonye kandi sinshobora gusubira inyuma nyina rero areka kurya areka kunywa yanga kumuvugisha kugeza igihe yamaze iminsi itatu nyine atarya atanywa nuko agwa igihumura nuko umwe mu bahungu be araza mutabaza utuzi umukecuru arazanzamuka amuha n'uturyo abaza Sa'di ibye atise ko iyo dini yawuvuga ngo igutegeka kubaha umubyeyi wawe none nigiye we nyoko nkaba ngutegetse ibyo bintu ukaba wanze urumva ari idini nyabaki nuko aya rero iza kumanuka ivuga iti وإن جاهداك على أن تشرك بما ليس لك به علم فلا تطيعهما أتي وغنين أهو آي تانجيري لفغا يوكو كو الله سبحانه وتعالى تجد سيوكو أبان وبوها أبابي أيوا أبو أريكو إرابو جيتي أريكو نوبغو واكو جينزا غوتي وكاكو شراهيم باراغا نيجي توتو كجيرانغو وبانجي كانيا الله سبحانه وتعالى مبيوتازي إيكو جيناغو ويمريوي kubumvira tubumvira mu bihe byose ariko byagera ku bijyanye n'amateka ya Allah subhanahu wa ta'ala iyo bigiye kunyuranya nabyo icyo gihe ababyeyi turababwira tuti noneho mugeze kuba baremye icyo gihe niwe twese tugomba kuganaho tukamwumvira ibindi tukaba tubishyize ku ruhande nuko ngo rero byamugendekeye Sa'di ariko yikomereza ubuyisilamu bwe hanyuma twatanga urugero rwa rw'umuryango wa Yasir umuryango wa Yasir ugizwe nyine na Yasir n'umugore we Sumaya n'umuhungu wabo Amar abangaba baratotejwe cyane ariko kandi cyane bitavugwa uko ari batatu kuko bose bari barinjiye ubuyisilamu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam akabanyuraho rimwe narababwira ngo sabran ala Yasir nimwihangane muryango wa Yasir inzira muriho ni ukuri ntimutezuke mu ngamba murimo kubera iryo toteza mukorerwa fa inna mawidakum aljanna kubera ko isezerano ryanyu ari aljanna insha Allah muzayinjiramo byageze aho noneho Sumaya baza no kumwica Abu Jahal yamuteye icumu mu bwambure bwe umukecuru arapfa ku buryo niwe shahidi wa mbere niwe muntu wa mbere wapfuye mu nzira y'ubuyisilamu yishwe
n'umuhakanyi kandi akicwa kubera Allah subhanahu wa ta'ala. Abandi bo barasigaye ari se ari Amar, ariko nyuma se nawe aza gupfa, ariko Amari we yarakomeje aba umusahaba rwose witwaye neza ibihe birebire cyane. Ariko murumva yuko umuryango Rasul sallallahu alayhi wa sallam wabaye icyizere bakiriho, yuko bari mu bantu bateganyirijwe kuzinjira muri aljanna. Na Uthman bin Affan radiyallahu anhu nawe amaze kwinjira mu Bisilamu, se wabo yaramurakariye cyane, aramubwira ati rwose ndagufunze. Amushyira ahantu mu gihome, amuzirikiramo ati nzagukuramo ari uko wemeye Muhammad. Aramubwira ati rubwo nshyiramo imyaka ijana. Agumamo koko igihe kitari kigufi, ageze haza kurambirwa mukuramo, abonye ko yanze kuva ku izima. Ariko Uthman bin Affan akomeza kuba umuyisilamu, ntabwo yigeze atezuka. Muribuka ko we nababwiye yuko uwamukoreye da'wa akinjira mu buyisilamu ari inshuti ye Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu. Hari n'abakoraga ibi bintu nyine byo gutoteza abayisilamu. Hatotezwaga abagore n'abagabo, ariko n'abatotezaga habaga harimo abagore hakabamo n'abagabo. Abagore cyane cyane batotezaga abana babo iyo bamenyaga ko binjiye mu buyisilamu, cyane cyane abakiri bato, kuko ari binjiraga mu idini bafite imyaka munani, imyaka cumi, ba nyina bakabima ibiryo, bakabima ibindi umubyeyi aha umwana, ariko abana bakinangira rwose, bakihangana bagakomeza ku Buyisilamu. Rimwe rero ndetse Rasulu sallallahu alayhi wa sallam arimo kubona ukuntu barimo gutotezwa, hari aho bari bahuriye kuri Kaaba, bamwe rero muri bo barambwira ngo alastansartarana ya Rasulallah, ese ntumwa y'Imana rwose ntiwadushabira ko Allah subhanahu wa ta'ala akadutabara akadukiza ibi ngibi? Rasulu sallallahu alayhi wa sallam akababwira ati imbere yanyu mu bantu babayeho, mu mbaga zabayeho mbere yanyu, mu miryango yabayeho mbere yanyu ya kera, hari abantu kubera ukwemera kwabo bajyaga batotezwa, gutotezwa kurusha ukunguku kwanyu, ariko bakihangana kubera ko baba bazi icyo bihanganira ari aljanna, kandi kuyibona ntabwo ari ikintu cyoroshye. Babacukuriraga umwobo umuntu bakamujugunyamo cyangwa ari abantu benshi, maze abantu bakabakatisha imisimeni cyangwa se kabukesha imiriro n'ibindi nkabyo, ariko abantu bakanga bakavuga bati rwose ibyo twemera turabyemera, nta kintu kiri bidukureho na kimwe. Nuko nguko rero namwe niko Rasul yababwiraga mwihangane, igihe kizagera Allah subhanahu wa ta'ala agaragaza iri dini, igihe kizagera Allah subhanahu wa ta'ala atsindishira idini rijye hejuru, maze mugire amahoro, mugire n'umutekano. Icyangombwa rero ni ukwihangana muri bino bihe. Igihe cyarageze rero, nk'uko ejo nabikomozeho gakeya na Rasul sallallahu alayhi wa sallam, bakajya bamutinyuka ndetse bakamugirira nabi, rimwe na rimwe mu kumutuka, ubundi kunaga ibintu by'amatungo yapfuye mu rugo rwe, ubundi ndetse kumufungira amayira, batega ibiti bakabicana umuriro, nk'uko twigeze kubivuga, uriya mugore wa Abu Lahabu yigeze kumukorera, ubundi ndetse Abu Jahali yigeze kumufata, afata Rasulu sallallahu alayhi wa sallam mushati, aramukurura, aramuniga, mumerera nabi cyane. Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu araza kuhahinguka, arababwira ati abandi barimo kumukomera aho ngaho ku ruhande, Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu arababwira ati ataktuluna rajulan yaqula rabbi Allah, ese murica umuntu kubera yuko avuze ngo nyagasani wanjye ni Allah subhanahu wa ta'ala? Muramuziziki arab bamukuraho, maze Rasulu sallallahu alayhi wa sallam akira atyo abo bantu bari barimo kumuniga, barimo umugabo Abu Jahal,
maze rasul salama aragenda araruhuka rimwe n'ubundi yari arimo gukora sujud yubamye arimo gusari kuri Kaaba umuntu araza afata imyanda yimunagaho ndetse abonye ko bitanahagije araza mukanagira ku gikanu hanyuma rero haza undi musahaba aramusunika amuterera iyo ngiyo kure cyane ndetse rimwe Abu Jahali yaraje aramutuka cyane cyane ariko bya bindi bitavugwa Rasulu sallallahu alayhi wa sallam arababara nuko rero yari afite se wabo yitwa Hamza banasangiye ibere nigeze kubabwira yuko Rasulu sallallahu alayhi wa sallam yonse amabere y'abagore batandukanye kubera ko wari umuco icyo gihe yuko abantu babyeyi bajyanaga abana babo kujya kubonkesha nawe rero yose ibere rya Thuwayba akaba yararisangiye rero na se wabo Hamza bari mu kigero cyenda kungana nuko rero Abu Jahali amaze gutuka Rasulu sallallahu alayhi wa sallam nabi cyane Hamza yaravuye mu bye yari umuhigi yari umugabo w'intwari cyane ufite umutima ukomeye cyane utagamburuzwa nuko aza kuza rero anyuze ku mugore umwe aramubwira ati ubona icyo mwene se wanyu Abu Jahali yamukoreye rwose yamututse yamumerera nabi cyane aramwandagaza nuko nta nubwo yagiye kumusuhuza ngo arebe anamwibwire uko byageze ahubwo yahise ajya kwa Abu Jahali ahita amukurayo icumu rye ararimusunikisha arangiza amukubita igipfunsi yitura hasi hari aranakomereka abantu bashaka kuza kumutabara arababwira tunyegera aha ngaha murabizi uko biri mu bugendekere nuko ahabwira bujyari uratinyuka kumutuka njyewe narinjiye no mu idini rye uzongera kumwegera ahubwo no kumukoraho kazaba kakubayeho niba ari intambara mushaka izaba ariko muramenye ntimukajye mutinyuka no gusuzugura bigeze aho ngaho nuko rero ba bandi bari baje no kumutabara Abu Jahali yababwira ati rwose mukuri ni mu mwihorere akore n'icyo ashaka mukuri kuko namututse cyane Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kandi ni umuvandimwe we banareranywe ibyo namututse byari byinshi cyane ku buryo nari nkwira igihano nk'iki ngiki amagambo arangirira aho ngaho ni byinshi cyane mukuri ni ingero ntanzeho gusa ntabwo twazivuga ngo tuzirangize uyu munsi reka tube turangirije aha ngaha bisobanuke gusa ko dawa atari umurimo worohera Rasulu sallallahu alayhi wa sallam ubwe ariko n'abayobotse iyi dawa bakinjira mu buyisilamu ntabwo byari biboroheye cyane cyane abaturukaga mu miryango y'abantu bari abacakara cyangwa mu miryango y'abantu bakennye cyangwa y'abantu nubwo yabaga ikomeye rimwe na rimwe kuko bene wabo nibo babatotezaga nta muntu rero ntabwo rero byabaguye neza uretse bake cyane barimo Abubakar Siddiq radiyallahu anhu kubera ubukire bwe abantu baramutinyaga ntabwo bakunze kumuzanaho amahane n'ibindi n'abandi bakeya cyane ariko bakeya cyane cyane ariko urumva ko byari bigeze no kuri Rasulu sallallahu alayhi wa sallam bamutoteza abo byaretse rero bari bake cyane barimo na Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu bavandimwe isomo ryacu rya none reka turigarukize aha ngaha dusaba Allah subhanahu wa ta'ala kuduha kurisobanukirwa no gufataho Rasulu sallallahu alayhi wa sallam urugero rwiza mu mateka tuba twamumenyeho ndetse n'inzira y'abasahaba radhiyallahu anhum ariko kandi cyane cyane tukisabira gukomeza kuba ku nzira nziza tunasabira igihugu cyacu n'abakiyobora gukomeza kugira amahoro n'umutekano wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.